Uracara ahangaha, uracara ahangaha. Umva, nzagukuramo umwuka, nzagukuramo umwuka. Abarozi ahubwo ushaka kuneza mawe ma gute? Uzi ibintu yarankoreye? Inde? Ariko Ganza, harya nakwise Ganza, ariko uranze ubaye inganzo, uranze ubaye inganzo. Ariko se nzaturuka mu gitondo nkora imirimo y'uru rugo, mese imyenda yawe wirirwa ugendana ahantu hose, mumesere na bogisi. Nibwo tujya muri dushe, ntusohoke umeshe bogisi zawe. Nzakugira ute ye? Ubundi urumva? Ese ubu mwoye iki koko? Reka, ubundi urumva? Kubera ko ntameshe bogisi. Wintera umujinya. Wacitse amaboko. Amakuru yawe yose narayamenye, ngo usigaye ari umurozi w'ibanga. Mami, baraduteranya n'ubu. Nakwigishije ngo iki muri Zaburi ya mbere? Mami, baraduteranya. Tuzapanga. Uracara ahangaha, uracara ahangaha. Umva, se wandikira umwana uzabamara, uzabamara. Uracara ahangaha, uracara ahangaha. Umva, nzagukuramo umwuka, nzagukuramo umwuka. Ukuntu kifashe wagira ngo ndikajya kameze nk'isambaza. We madamu! Karame. W'uruhano. Naje, mugabo mwiza. Ukisasa inakubwiye wafura wazisize wazifatira. Ntazo nameshe rwose. Kubera iki? Ariko se nzaturuka mu gitondo nkora imirimo y'uru rugo, mese imyenda yawe wirirwa ugendana ahantu hose, mumesere na bogisi. Nibwo tujya muri dushe, ntusohoke umeshe bogisi zawe. Nzakugira ute ye? Ubundi urumva? Ese ubu mwoye iki koko? Reka, ubundi urumva? Kubera ko ntameshe bogisi. Wintera umujinya. Wacitse amaboko. Madamu, kangahe nkubwira ngo mesa gusa, ugafunga imyenda ukayihorera yo, ukayihorera ukujyaho ukazihorera. Yesu, ejo nafura ishati, ufura ipantaro, bogisa ngiye kureba urazihorera, uzirekera iki? Zo ntabwo Ujye zimubwira. uzimesera. Si inshingano zawe, si inshingano zawe. Kivuga wera nawe, jya kuzifura. Aha, reka. Kivuga. Zimese. Ijambo ry'Imana rivuga ngo abagore tugandukira abagabo. Uretse ndi kukwigaho, ndi kukwigaho. Se wa mukobwa wa rero, nzanire ibasemese koko, ndeko nagira amahoro, ndeko ntazongera kurya inkoni za hato na hato. Se undi umugabo utazimesera bogisa we, ibi ntabwo nazabivamo. Ntapfe kwanika, ndamujijisha ko nayimeshe sha, aragira atese. Kadodo nashakaga ndakabonye. Wa mugabo we, nzakuroga uzapfa. Kangire vuba kuko nsubize uko yari imeze, nyirayo ataza kumbona. Kangire vuba. Nzakwica, uzapfa upfuka umusatsi, amaguru yawe azamyoka, uzapfa nabi, baguhambe uri amagufa gusa. Mana Nyiringabo, nsengeye aba bantu bari aha ngaha, ubeze ubatunganye. Uwiteka Mana, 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 Mana yacu, aba bantu ndi kuhabona n'ingeso mbi. Tigi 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 tigi, raki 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 raki. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu, ndi kubabona n'ingeso mbi, ingeso mbi z'uburozi. Gati gati gati, tigi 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 tigi. Yesu batunganye, Yesu batunganye. Uwiteka Mana, ubu bwoko bwawe bwose batunganye. Haleluya. Mana, tigi tigi Amina. tigi. Urakoze Mana, urakoze. Uwiteka Ko Mana, dutunganyije. bose batunganye. Twejeje. Batunganye. Izina ryawe rihabwe Izina icyubahiro. rya Yesu Kristo. Mama Teta, ngwino hano. Ariko uzi ko mama atambeshye? Reba ukuntu uba wambaye. Kwambara se ni Agusiga ikibazo? Ariko gususu. umugabo wanjye, nawe hari igihe gusa ubu ngubu kwambara gutyo bitwaye iki? Ese nakuzanye wambara gutyo? Ni wowe uneza mawe. Reka Ni nkubwire, wowe reka uneza mawe nkubwize pe. ukuri. Ni wowe uneza Reka mawe. nkubwize ukuri, nzigera numva bakorera mw'abarozi. Reka, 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 urambeshye. Abarozi Tuzaserera. bayo, abarozi bayo. Tuzaserera. Abarozi bayo, ahubwo ushaka uneza mawe ma gute? Uzi ibintu yarankoreye? Inde? Ariko Ganza, harya nakwise Ganza ariko uranze ubaye inganzo. Uranze ubaye inganzo. Umugabo wihutira umugabo, ariko uri mu biki? Urandeba ibishitsa. Narabitangiye, narakubwiye wowe, ibintu uzankorera, ibintu Ntabwo uzankorera. Kubanza unyumva. Ariko kuki utinya mama wawe? Ariko Oya, oya. Umva, reka nkubwire wa mukecuru, ntabwo unyubakira, ntabwo unyubakira. Uyu mukazana ntabwo anyubahisha mu muryango. Reba iyi shitani y'ukuntu iba imeze. Bera, Bera. Karame. Amakuru yawe narayamenye. Stop, stop. Ayahisema. Usigaye uri umurozi w'ibanga. Njyewe? Wowe. Njyewe Bera? Nakwigishije Bibiliya, ndagutoza, ariko usigaye ngo uri umurozi w'ibanga. Mami, baraduteranya, mami. Mami, baraduteranya, mami. Mami, baraduteranya. Mami, baraduteranya. Mama, kuzi kwa nkunda kuko nibaze. Baraduteranya. Mami, baraduteranya. Mami, baraduteranya. Amakuru yawe yose narayamenye ngo usigaye uri umurozi w'ibanga. Mami, baraduteranya n'ukuri kw'Imana. Nakwigishije ngo iki muri zaburi ya mbere? Mami, baraduteranya. Ibipfe, ibirozi n'ibipfe byatumariye abacu. Ibirozi n'ibipfe umubiri wose byatumariye abacu. Ibirozi n'ibipfe, ibirozi n'ibipfe. Abarozi bamariye ababyeyi, banyiciye abavandimwe, banyiciye inshuti n'abavandimwe. Abarozi aho muri hose nimupfe, muragapfa mukenyutse. Ye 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 ye, akadodo kanjye kagiye kibogisa. Akadodo kanjye kabogisa. Mwana Kagiye. yanjye koko. Kagiye hehe? Kugira ngo nishaka kubone. Sobanurira empwe kagiye akadodo kanjye banga naka kinuza, akadodo kanjye kinuze kibogisa. Mufite namvushije kuri amagambo menshi utuma mvugishwa. Njyewe narazimeshe nk'uko wari wantegetse. Ngendera ku itegeko, mesa bogisa zawe ndazanika. Ndangije kuzanika, ntabwo wamenye ko muri karitsiye harimo umurozi w'ibanga. Abarozi b'ibanga. Yaraje akuramo urudodo. Abarozi b'ibanga. Naje kubisobanukirwa na Jacqueline waje hano ejo, arambwira tuzi ko muri karitsiye harimo abarozi b'ibanga, ati ni nabo bakuyemo urudodo rwo muri bogisi. Ni wowe wantegetse rero, hama hamwe wemeye. Umva kukiza wigenda. Ugiye kongera kunkubita? Guma hamwe, nurana ndawushyira mu Mbabara wundi. ko urongeye kunkubita. Nkivuga kabiri. Si wanzanye umbwira kunkunda? Ariko iyo mvuga kucyumvuguza ni kubera iki kucyumvuguruza? Ndi umugabo cyangwa ndi umugore? Uri umugabo. None se kucyumvuguruza kuki? Uri umutware w'urugo. Ndavuze ngo uri kubyumva, bogisa yanjye ibyo abarozi b'ibanga, ubwo niba ubazi njye ntabwo nzi icyo nzi, nuko mbona bogisa yanjye, uri kubyumva? Nanjye ni Jacqueline wabimbwiye. Ngiye kuri gatatu wavuye imbere, rimwe, kabiri. Mana we, mbabarira, ntabwo nzongera. Ngo umurozi w'ibanga? Ariko icyo nzi cyo uzaboneka gute? Ariko icyo nzi cyo uzafatwa. Umurozi w'ibanga. Umurozi w'ibanga. Umurozi w'ibanga. Umurozi w'ibanga. Umurozi w'ibanga. Ikirozi cy'ibanga. Umurozi w'ibanga. Umurozi w'ibanga. Umurozi w'ibanga. Wow, umurozi w'ibanga. Ni mama uba wampaye ibiryo, nta bishyushya mu gitondo. Mu gitondo hari ibiryo byari birimo? Byari bihari. Bwaje kureba hirya urukuze. Mama, byari bihari ariko. Uwuhe mugore? Windaye wazanye muri uru rugo ngo baramesana. Uwuhe? Ari hariya hirya kuri mugore? Uwuhe mugore? Wa mugore wawe wirukanye yewe. Se mukecuru, ejo nahuye nawe uri ku muhanda, ba bakobwa bari kugutonganya ngo wabyaye umwana w'ikiremba, kuko nibyo. Uvuze ngo iki? Oya, umva, uretse. Uvuze ngo iki? Oya, umva madamu. Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki? Ureba, ureba, itonde, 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 itonde. I Kigali abagabo bakunda ibintu bitatu: kurya neza, kwambara neza no kuryama heza. Ibyo bintu ugomba kubibamo neza, warangiza ugategura igihe cyiza cyo kuzabimubwira ari muri moto nziza. Nyine muri uyu mwaka, bitewe n'ibintu Imana yankoreye, numvaga ari nk'abantu 10,000 nshaka kwishyurira mituweli. Tuzapanga. Umurozi w'ibanga. Umurozi w'ibanga. Umurozi w'ibanga. Umurozi w'ibanga. Umurozi w'ibanga. Ikirozi cy'ibanga. Umurozi w'ibanga. Umurozi. Umurozi w'ibanga. Umurozi w'ibanga. Umurozi w'ibanga.